Imyaka 28 irashize urugamba rwo kubohora igihugu rurangiye. Umudugudu wa Mirama ya kabiri mu murenge wa Nyagatare n'umwe mu yatujwemo bamugariye kuri uru rugamba, igikorwa bashimira ubuyobozi bw'igihugu kuko amacumbi bahawe ngo yatumye batandukana n'ubuzima bwo gusembera. Nawe urabyumva, niba ukwezi w'irandi rodaje ati mpa amafaranga kugera uyu munsi bakaguha inzu nk'iyi utabasha kwigondera mu miliyoni 10 na zingahe gusubira hejuru, ni icyizere gikomeye cyane n'ibyishimo byinshi. Turashimira igihugu, tugashimira umuyobozi ugihagarariye, naho yunganirwa n'abamufasha, ariko byanga bikunda hari igitekerezo aho kiba cyaturutse. Nyuma yo gutuzwa neza, bemeza ko ikimirijwe imbere hari uguharanira kwiteza imbere. Mfite Amahoro Sam wacitse ukuguru ubwo yari ku rugamba kuri bakora umwuga w'ububaji, akaza akorera mu rugo iwe, ndetse yemeza ko kabaye umusingi w'iterambere mu muryango. Ibikoresho byose, icyitwa igikoresho cy'ububaji ndagikora, zaba intebe, bwaba ububati, byaba ibitanda. Uretse yuko wowe washakisha mu bundi buzima ukayishushanya mu kindi kintu, icyo ubonye ukagikora kikazana amafaranga, ariko fondateri prioriteri ni akazi kanjye k'ububaji. Muri rusange, muri aka karere ka Nyagatare hari koperative ihurije hamwe abamugariye ku rugamba rwo kubohora igihugu, ndetse n'abafite ababo baguye kuri uru rugamba. Iyi koperative yitwa Umutara Carpentry and Joinery Cooperative ikorera ibikorwa by'ububaji mu gakiriro k'aka karere, ikaba igizwe n'abanyamuryango bagera kuri 282. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2009, iyi koperative yagize uruhare rukomeye mu iterambere ry'abamugariye ku rugamba bo muri aka karere, nk'uko byemezwa na bamwe muri bo. Kuva mu gisirikare, akenshi nabonekutse muri iyi koperative. Yaramfashije, nigishije abana, bararangije amasegonderi, bararangije za kaminuza, kubera ubufasha bwayo. Ndigurizamo amafaranga nkayashora mu mishinga yindi y'ubuhinzi. Icya mbere, iyo umunyamuryango agize ikibazo, wenda umwana wakitaba Imana, ibintu nk'ibyo ngibyo, cyangwa akeneye ibindi bikorwa by'umushinga, ashobora no kuba yubatse inzu, yayubaka ikamunanira gukinga, ikamunanira kugira icyo ayikorera, adusaba inkunga tukayimuha. Iyi koperative kuri ubu ifite imashini 6 bahawe mu mushinga witwa Muvumba Project, ari nazo batangiranye, ndetse n'izindi 6 biguriye nka koperative zifite agaciro ka miliyoni zisaga 15 z'amafaranga y'u Rwanda. Icyakora bafite icyifuzo cyo gufashwa kubona imashini zigezweho. Umuyobozi w'Akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, Murekatete Juliette, ati tubari hafi. Ibintu byose ntabwo umunsi wabitekereza ngo bihite bikunda, ariko cya mbere ni ibitekerezo. Kuba byonyine babona ko hari icyo byabamarira, natwe ubwacu tukabasura tukabibona, nta kindi kiba gisigaye aba ari ugushaka aho byava. Hatanaboneka dufite abafatanyabikorwa tuba dukorana umunsi ku munsi, hanyuma tugakora uko dushoboye bya bikoresho bikaboneka, ariko buri gihe tukabasaba kubibungabunga no kubibyaza umusaruro. Koperative Umutara Carpentry and Joinery yamaze kwagura ibikorwa byayo, aho kuri iyi ifite ishami ahitwa mu Kabuga ka Bushara mu Murenge wa Karama. Muri rusange kandi, abamugariye ku rugamba bo muri aka karere ka Nyagatare bashimirwa umusanzu batanga mu kwigisha abakiri bato amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu. Valence Niyonkuru, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyagatare.